Ndashima databukwe ndashima namabukwe ngwariko cyane cyane ndashima uwandongoye muraho bakweza mwaje kudukora mu kadorekeza kugira ngo tuze gukora providence muraho basangwa beza mujubwe mushongwe n'ubukaka burese nereze ikiganza mugenzi we ngo twakweza ashimwe Ejutirangwenye ku kivivi na kuri mbuga na mwanye na nyaruzi aramanga bikino makwazo nica uburyo ubucuzi za gucuka cuzi bacuze mweto wanje so none n'ubukombe naravuye mure mu nyarazinya keze bwa cyambwe mu mpinga z'ubusozi mu kino abanyamanga nakoze mu mitara ni bwa tarantarazi n'umugabo imana yagenga nzo busizi inganzo incimye inganzo nagiye sigasiga rerekeza mu kinigi tsanganizwa n'abasare basasa inzobe bampinzoga mbimizira ni kwitirwa sibizi ndubaza banyemera Najya gusoza urugamba mu mpinga rugutanga rwarabye batinde mu rugamba raneshaje aho gutaha ngumayo henderuti kura inota yanjye isiro rwati ashira amazi n'ubwo atimbinega yamukaraga ku rugamba sinuzi mu kingaje nyugarizi ntazajya gushoka ukubita agakoni ku kibuno mugore atakamba cyane tunyica umugani vu ntajya agakoni katapfa icumu ngo dukira ngo azatarwara inka zishoke aturangire wa kagawe ntisinda kagawe aturangire wa gangwe ntisinda kagurikiza amacumu n'amukije amacumu mugeze habi aturi gato nanjye nicyo kandi gato nivuma ubushari ndarwiga ntibahandura ndatorowe kikangitare ningo yakana ninzovu y'imirindi n'umfukamye acika itaba nitwe tofinde yambaje batwarwe tobare n'umuzi kwiziza inkera mwiha amashyi ubundi mbabwira amazi neza twaje kubakora kugumirwa umusaza kimwe kimurinda amazi n'umukecuru kimwe kimurinda iminka nyari hembe y'umucumu urusha kwiziragira cyane waburera burera abana iwabo wabeza urahura akomeye ngo ubwatsi burya hehe n'ubwo amazi irazirima n'utuma asa neza n'ubwo amahindura hembe y'umucumu bagiye impaka barasura kure hasi uramenye dakora ku musaza ugakoma rutende maze reka isi isigaye rusiba njye ndi umutahira nzazishora nzazahura kandi nzaziba Gupfa bibi we Bibi yase karangu murasi wa sharangabo Ishongo rishoye amakombi mu Rwanda haruguraza twigendagende twigiriye abakobwa yabongo asakozura nikabanyina bakaguma ku ruhimbe ndavuga inka batazifite bakandangamira maze asiri bakita imitima izo nyambo z'ibigondo zigakubitira imirindi mu cyara zindi zikavumera ziti ma turetire nkuko y'imisamire miraho rakomeye cyane ngo bajyanye ku isoko ry'imana bagiye ku bihumbi magana atanu arabya bagiye ku bihumbi magana munani ati nyitwe bapama mwari mwiza providence nanjye mpeke n'aberwa wanjye inka y'inyazi ndi ndaguhunga ngo yahuranye umutana we yakurikiza umutavu ku mutambagiro wa mbere yanga umugabo we
Yanga gataka gatugora kanyamagana Rutiru sana serwa gisusuru tange nzagutu Gwizi wahacu bizikamwa dori dori zikamata Gwizi wahacu zimoro turiti mwaro tunga mamera abagore basigane kugemera acumba Emfizi ntukarari tsumba emfizi ntukarariya Ngo rugamba rw'inka nuza ruzamara abashumba kirazira Emama wacu yaramwirahiye imukubita ijanja Nge namba z'Imana ngo urwo rugamba rw'inka ruzaze rundenge wangeriwe Ngizi wacu ziziriza ba bakobwa b'idoridori n'idodo Bamwe batuma kujya kuvumbaguza bakabanza kuvumbaguza ibijumba Zikaziriza umukobwa nyiramahoro yoyo Perezo kuzitwa ngo ziragacika imirizo Mu gitondo akaza gusaba ikivuguto abana be bareye ku murigo w'imyumbati wagera Nuko, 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 mbuko mbashenje ikamangeri ime Ziri minziza, nzira, guhinyuka Ziri marutabira, nzira, guhinyuka Ziri manarwe jemi mbaraga, ninka imu usasa mnyarwega Zari zima, nukse, zizi, hiwe, zishoka, muriru vindi, zikuka na machira Zari shishimu rya senge uri ry'umubari bari maze nzima nuyimura n'umushoferi warutwaye imodoka nuko aransuhuza cyanyamatara nshorera inkunzi avugije ihoni mvuze uruvugirizo nuko namubwira ntiga wa mushoferi we ndagirana na nde yambaje kandi n'umushumba twizihira n'iteka tugasabana inka zitimuka zanga mvuguyu inde nka mushuguru uzanga nkanika zari ziraye mu kumutwa mutwakazi nyiramatabana ariko yaraduhaye icumbi Sibyagira zizi hiwe buca mu gitondo twimukira ibugoyi nuko ko mbataramiye ga mwamfura mwe Henda zicucije no zicucije mpamagara rwa kibibi simirambo ramajwi nziza izo kare bigembeza uruhehemure Imana yarivoye ikava ku binono ikagira ku mahembe rwa mpumuze zikanchoza migozi uruhehemure burya zizi we n'ikirere zitegeka ibihe by'inyambo zishaka kibera inka ziziri cyasha cyaraswa ziri mega n'imidende zuhira providence zuhira inosa zuhira yohani zuhira natare ngo zitaze rigatana zikaruhanga zikaba nziza zo mu kinigi na ziri ngo mwimo na mushyarungu zigenda zihisha amanzira nzira kigira mutatira bwa kigomana mu yanjye bakobwa sasa izamba bwa byayo inka ziravumera zitimo burya zizihoye n'ikirere zitegeka ibihe by'inyambo zishakamo kibera inka ziri cyasha cyaraswa ziri mega n'imidende Zimega ni miringa, zuhira rwagera ingabe, wazitaraze rigataraze karuhamwe. Imana kugira ngo murera, kasanga niwe n'abakobwa, basasa ibyambo zarwanyo, inka ziravumera, zirabogaboga. Imana ateye intambwe, imana kugira mu kinigi, zigira amahembe meza, atema ijoro, zitera intambwe, barizihirwa, abasaza bari aho ngaho, bazakama k'abashumba, bahuza ibiganza, barizihirwa, batiyo n'ingeri baririmba rero, ya rutabezambuga. Babyemeza rero mubye mwiza rero Reka ducutse ndabona igihe uri kunyereka igihe Cyotsa cyotsa Mubye mwiza rero Ndaguha icyatsi biti nkuyo igihe cyadutwaye Rimwe harimo icyatsi cy'umukunde Kizatuma umuhungu wacu Innocent nakunda umukobwa we Providence Kabiri harimo icyatsi cy'umushishiro kizatumiza twaje kubakora zahora zishishe gatatu harimo icyatsi cy'umuhuro kizatuma abasore bose bo kwa Emmanuel bahura bakobwa kwa Natanael nyakira rero iyo ni inkuyo mubye mwiza ariko ibitugu byatsi bivana ntabwo byakwikora inzoga nacibwa mu bagabo rakagira Imana ndebera mu bakobwa bawe b'amasugi bantwaze ntabuka ari ishongoro njya kwa data kuko ntabwo naheka inzoga heke n'ibivane nazacibwa mu bagabo kirazira Bari kidatera cyatwahirwa Nacuze rwanjye kugivimira kuri mbuga Namwe nyaro z'amanga bikina amakwazo Ndicu mu by'ubucuzi za gucuka cuzi bacuze Mwe tonge sonone n'ubukombe Data uje ari umubyeyi mwiza Inka zageze mu zindi kandi zakiriwe Yihera akagasa n'ubwatsi bwazo Maze ntambuke Jye mu byicaro Ntambuke bishongora Maze rero focus uraza kunyemera gatoya Nihagurukize Providence na Innocent Ve muri iyi mbuga vare gucuze Ndacukije mubyeyi Ndacukije Provida,
mpera ikiganza umugabo wawe gatumve muri iki gitaramo mu mpera ikiganza gatoya. Maze rero hari akarimbo Focus Providence yagera umugabo w'incutsa kaba ngo ndashima databuk databukwe ndashima namabukwe ngo ariko cyane cyane ndashima uwo ndongoye chamo ariko nange nabataramiye iyo tuza gutenda nari gutarama bigatenda gatika gaturika kandi ka kamera nari nsenge imana fokasi usebagabo bamenya karago munya karago kanyami nyamuni banse kuza ku rutambo karwa karerangabo karuvuta ruvuta rwa bariyanga yari yanga cha Jehova Jehova cha bujuni bwa kagorogoro akaba mwene nyamukeka ndo mucaba kumutwe